Hello nshuti yanjye, se waba wibaza kwa kundi umuntu avuga amagambo yiyandika kuri screen uko byaba bikorwa? Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kanda subscribe tuzajye tubona muri video za buri munsi. Reka dutangire. Reka mbanze nkwereke nk'urugero rw'izo video, za zindi video ureba ukabona ibintu biri kwiyandika kuri screen, umuntu ari kuvuga kandi atari no kugaragara. Reka mbanze nkwereke, reba nk'iyi video. Welcome to our YouTube channel. Make sure you subscribe if you want to join with us. We can help. Ibi Make rero nibyo ngiye subscribe. kukwigisha, ukuntu wakora nk'izi video ukazajya umuntu avuga ikintu kikaba kiriyanditse. Ikintu rero uzakora, uzajya muri Play Store. Nimba udafite application ya InShot, uzagenda uyidownloading. Ukimara kuyidownloadinga, uzaza uyikandeho, application ya InShot. Dore uko imeze, ni iyi uri kubona hano hejuru. Ikintu uzakora, uzahita uza uyikandeho, uhita ukanda aha handitse video, ukande hano kuri kano kamenyetso kameze nk'ako guteranya. Uzakanda kuri kano kamenyetso kameze nk'aho ari uguteranya. Ukimara kugakandaho, uzahita uhitamo video ugiye kuvuga, ukazajya ukora ikintu, wavuga ikintu bikaba biriyanditse. Wenda reka duhitemo iyi video, reka duhitemo iyi video. Urugero, reka duhitemo iyi video y'indirimbo. Ngiye kuzajya nkora ikintu, ngiye kuzajya wumva ino ndirimbo mpite mbyandika, uzajye bigira birimo no kwiyandika, ari kuririmba biri no kwiyandika. Uzahita uyikandaho, ukande kuri kano kantu ka V, uzayikina ubanze wumve, uzategereza ubanze wumve. Ahora ambwira ko Uzahita uhagarika, usubize inyuma, uhite utangira wandike. Uzandika ahora weho uzandika, uhite ukanda kuri kano kantu ka V. Ambwira ko Urabona ntabwo biri kugenda. Rero kugira ngo bigende, ikintu uzakora, uzakanda kuri kano kantu gasa nk'aho ari icyatsi, uhite ukanda kuri kano kameze nk'agakaramu, uhite ukanda kuri tuno tuntu tumeze nk'aho turi kugenda twizunguza. Uzahita ukanda muri tuno tuntu turi kugenda, urabona ko ibintu byawe bizaba bitangiye kugenda fresh. Uzahita ukanda ahanditse V, urabona ko Ahora ambwira ko Urabona ko aka ibya mbere byamaze kwiyandika. Rero atifuza uzahita wandika n'ibindi. Uzahita ugaruka hahandi, uhite wongera ukandeho, ukande ku kavi. Urabona ko, tega dutangize. Ahora ambwira ko atifuza kumumba Kugira ngo bigaragare neza, byaba ngombwa uhinduye ibara. Kugira ngo uhindure ibara, uzaza ukande hano hari utuntu tumeze nk'utubara, ukande ku ry'umukara kuko niryo ryaba rigaragara neza mu mweru. No guhindura uko byanditse nabyo byakunda. Ahora ambwira ko atifuza kum Reka amabara yose tubanze tuyahindure umukara, amabara yose tuyahindure umukara. Rero kugira ngo uzajye wandika binoze, bigaragara, bisa nkaho bitsindagiye, urakanda aha. Urabona ko bise byikora. Ahora ambwira ko atifuza. Nawe urahita ubihakora. Urabona ko wanahindura n'amabara. Arambwira ko atifuza kumumba. N'aha iri bara naryo ni ryo ryiza, akaba ariryo dukoraho, uzahita uvivura. Ahora ambwira ko atifuza kumumba. Ubonye byagutinza, ni uguhita ukanda hano handitse V. Weho ikintu uzakora, niba ufite indirimbo ushaka kuyirangiza yose, uzahita ugumya ukore mpaka uyirangije. Ikintu uzakora, uzahita ukanda aha handitse V, aha handitse akantu kameze nk'akavi. Uzakanda ahantu handitse akantu kameze nk'akavi.